Ndabasuhuje bantu banjye, Imana ibaha umugisha, ineza y'Imana ibabeho. Ndabakunda, Imana yo ibakunda cyane kundusha. Ineza y'Imana ibabeho, ubuntu bw'Imana bubabeho, imbaraga z'Imana zibabeho mu izina rya Yesu. Hanyuma turagarutse mu kiganiro cyacu cyo gusobanura inzozi. Inzozi zose warose turi hano kugira ngo tugufashe gusobanukirwa inzozi zawe. Mbora mbivuga kenshi, Imana ivugana na buri muntu wese, abato, abakuru, abagufa, barebare, inzobe, ibikara, akizwe cyangwa ntakizwe, Imana ivugana nawe. Pfa kuba witwa ikiremwa muntu, kuko Imana ibikunda buri muntu wese. So ikibazo rero rimwe na rimwe ni ukutamenya uburyo Imana ivugamo. Imana yavuganye na Farawo bituma igihugu cya Egiputa kidahinduka ubutayu uyu munsi, kubera ko iyo Farawo ataza kwita kwa ziriya nzozi yarose, igihugu cya Egiputa cyakabaye kuba cyaramazwe n'inzara. Imana yagendereye Nebukadinezari, inzozi turimo uyu munsi, uvuga ngo ibihe turimo uyu munsi Nebukadinezari yabirose icyo gihe. Hanyuma Daniel araza arabisobanura. Rero buri muntu wese uko yaba ameze kose, Imana ivugana nawe. Ikibazo ni ukutamenya uburyo Imana ivugamo. Umwanditsi wa Yobu 33 niba nibuka neza 14 na 15 harabisobanura. Imana igendera abantu bayo, ibavugisha mu nzozi, mu bicuku bya nijoro, mwiyerekwa n'ahandi hatandukanye, Imana ivugana nabo. Uyu munsi rero tugarutse mu kiganiro cyacu cyo gusobanura inzozi, ariko ikadushimire bene data bakoze subscribe. Imana ibaha umugisha. Namwe mutarazikora, namwe mutarabikora, n'ukuri nta rubanza rurimo. Niba utarabikora nuko bitarakuzamo, nuko igihe kitari cyagera, ubwo nawe igihe nikigera uzabikora, wenda wabyiyumvisemo. So umunsi tugarutse ku nzozi, tugiye gusobanura inzozi. Hari inzozi warose zirakuyobera. Uyu munsi rero tugiye gusobanura inzozi za bene data bagiye barota inzozi, hanyuma niba nawe wararose inzozi zimeze nkazo, ukaba wari warabuze ubusobanuro, ujye umenya yuko ari cyo gihe cyawe, nawe uhariwemo ubusobanuro. Ko abantu benshi barota inzozi zimwe zisa naho ari zimwe, zigenda zigaruka uko bwije n'uko bukeye. Reka nze turebe uyu witwa Muja w'Imana Emerance, tumve inzozi yarose. Yaravuze ngo Yesu ashimwe mukozi w'Imana, narose ndi mu rusengero ndi kumwe n'abantu benshi, ngo twari twaje gufata imfashanyo y'ibijumba, ngo bari babifunze mu mifungo minini y'ibiro 20. Ngo twahatanaga turwanira kujya kwicara imbere, ngo nuko umuntu tuziranye ngo akankurura agatuma nihutira bega inzozi. Ngo umuntu tuziranye ngo akankura agatuma nihutira kujya imbere, ngo nge nicare mu b'imbere, ngo ariko naramucitse ndiruka birangira nicaye imbere. Ngo nuko twaje kugera mu gihe buri wese afata umufungo, buri wese ngo tuwushyira mu dufuka twazanye, ngo turataha dutahana ibijumba. Ibyo bisobanuye iki mukozi w'Imana? Murakoze. Imana iguha umugisha Muja w'Imana Emerance, wararose urota ujya mu rusengero. Ni kuvuga ngo umugisha wawe uri mu rusengero. Umugisha wawe Muja w'Imana uzawubona ari uko wakoze neza imirimo y'urusengero. Hanyuma rero muri iyo mirimo y'urusengero cyangwa se umurimo w'Imana, uvuga ngo umugisha wawe ushingiye cyane cyane ku murimo w'Imana. Mu kubona umurimo w'Imana niho uzabonera amahirwe, niho uzabonera umugisha, niho uzabonera ibyiza. Ariko nubwo muri uwo murimo w'Imana uzahuriramo n'ibicantege, cyane cyane inshuti zishobora kuzagusenyesha amagambo kugira ngo usubire inyuma, zishobora kuzashaka kugukururira mu bibi kugira ngo urekure. So biragusaba kuziyima. Ikindi kinejeje kurushaho ni uko uwo muntu wamucitse ukajya imbere, kuvuga ngo hari ibyo ukwiye kwima amatwi kugira ngo ugere ku ngororano zawe. Niba ushaka kugera kure, ni ukuvuga ngo hari ibyo ukwiye kwima amatwi kugira ngo ugere ku ngororano zawe. Ibi bivuze iki? Ibi bisobanuye iki? Bisobanura ko hari umugisha wawe uhishe mu rusengero, hari umugisha wawe ubitse mu rusengero, ariko kugira ngo uwugereho biragusaba yuko uba imbere y'Imana, cyangwa se ukora umurimo w'Imana mu buryo bukwiriye. Ikindi ukima amatwi y'ibiguca intege,
ukima umwanya abagusubiza inyuma, hanyuma ugatumbira umusaraba, kubera ko ariho uzabona ingororano zawe. Muja w'Imana Emerase rero, inzozi zawe nuko zisobanura. Undi we yararose, bamwita Murekatete Christine, yararose ngo ngewe narose inka zinyica. So ni ugusenga cyane, icyo gihe bivuze ko uriho ikigeragezo cy'urupfu. Senga cyane kuko icyo gihe uri ikigeragezo cy'urupfu. Kubita Satani rero, umwegeze kure, abadayimoni bakwica bakuvuye mu maso mu izina rya Yesu. Undi yararose ngo muzansobanurire kurota mpetse ku igare n'umugabo wanjye ntitubanye neza, ndetse ababwira ko azanyica. Munsobanurire, munasenge, nanjye ngire gute, ngo nanjye nisengera, murakoze. Hano sinzi niba izi nzozi zumvikanye, reka nongere zisubiremo numve. Yitwa Niyomukiza Atanazi. Muzansobanurire kurota mpetse ku igare n'umugabo wanjye kandi nitubanye neza, ndetse ababwira ko azanyica, munsobanurire munasenge, nanjye nisengere, murakoze. So ni ugusenga cyane rero, yazana kwica nyine. Ni ugusenga cyane, Imana ikamukuramo uwo mwuka w'ubwicanyi. Kurota muhekanye ku igare, sinzi niba mujya mwumva ngo umugabo ngo yishe umugore, hanyuma ngo nawe ariyahura. Biba bisobanura yuko hashobora kuzabaho gupfa, kandi mwese mugapfa mu rupfu rw'amaherere mu buryo busa nabwo n'ibyo mvuze. Ibyo rero bisengere, Imana igukurireho icyo gikombe. Icyo nicyo bishatse kuvuga rwose. Ndise nindi kanze turebe ko narose ntwaye igare inyuma, nageze ahantu twotsa itabi, ndishira mu mifuka y'ikoti, mbona abantu bari kunywa inzoga mu icupa, mbita nicura. Bisobanuye iki? Ko ntwaye igare inyuma, nageze ahantu twotsa itabi, ndishira mu mifuka. So ibi bisobanura uyitwa Iragena Rusiye sinzi, ariko yitwa Iragena Rusi. Ibi rero bishatse kuvuga ko ibintu ko byose numva ari bibi. Bishatse kuvuga ko uriho umwuka w'urupfu rwo kurimbuka. Bishatse kuvuga ko uriho umwuka w'urupfu rwo kurimbuka. Riye cyo impfu zose ntabwo ari izo kurimbuka. Hari abapfa bagataha bakaba baruhutse imiruho n'imihati yabo, ariko hari n'abapfa bagapfira kubabazwa. Ibi rero biba bivuze yuko uriho umwuka wo kuzanyagwa n'abadayimoni, ugapfa kandi ukazapfa urimbutse. So senga rero Imana igukize kandi igukure muri uyu mwaku mu izina rya Yesu. Munyemerere tugarukira hano iby'izi nzozi aho uyu munsi, abandi reka tuzavuge ku nzozi zabo umunsi w'ejo. Mugubwe neza rero, ndabakunda, ineza yanyu ibabeho. Abandi reka tuzasobanura inzozi zabo ubutaha. Shalom.